Turabasuhuje cyane kandi turashimiye ko muri kutwumva. Umugani tugezeho ni umugani wa Gipfamutima na Bwenge, akaba ari umugani mwiza rwose wuzuyemo inama n'impuguro. Ariko mbere yuko dukomeza, nkaba nagira ngo mbasabe dukore subscribe, dukore like, dukore na comment, dusakaze iki gice cy'ingenzi cy'ubuvanganzo nyarwanda. Uyu ni umuco wuzuye intungamubiri zafasha ubwonko kugumyeza gufata no gukurikirana no kwita ku muco gakondo wacu. Wuzuye ingingo z'ibanze zatuma umuntu amenya ni gute kera babagaho, babanaga bate, bafashanyaga gute, kandi utabyitayeho nta kundi wabimenya. Rero umugani wa Gipfamutima na Bwenge utangira ugira uti: "Habayeho umugabo n'umugore, babyarana abana babiri, umwe bamwita Gipfamutima, undi bamwita Bwenge. Bukeye se wabo w'abo bana rero bababyaye arapfa, basigarana na nyina, ariko ise apfa basigiye inka nyinshi cyane. Nyina w'abo bana rero yaje kurwara cyane, araremba. Bwenge abwira Gipfamutima ati: 'Dore umukecuru ararwaye, ngiye kuragira inka, maze nawe nubona izuba rivuye, mbese haje umucyo mwiza, imirasire mu rugo yamaze kuhagera hose, uze kumurasa, biramworohereza.' Nuko Bwenge rero yahura inka, araragira. Bwenge yamaraga rero kugeza inka mu rwuri, agahinga umurima wari hafi y'aho yabaga aragiye, mbese umva ko yari umukozi. Amaze gutirimuka rero, mukuru we ariwe Gipfamutima abonye akazuba kavuye, asasira nyina hanze, maze yenda umuheto amurasa umwambi, nyina ntiyasamba, barapfuye." Kandi ntabwo ari byo, kuko umurasa bari yamubwiye ku bakiri bato, kurasa umuntu nyine ni nko kumuca indasago mu yandi magambo. Gipfamutima rero areza amaraso ye, arayatekesha. Nyina uko yakaryamye mu rugo, ntiyamukura aho ngaho burinda bwira. Bwenge rero aza gucyura inka, inka zanga kwinjira mu rugo, zikanze intumbi zari zibonye. Nuko Bwenge rero ajya mu rugo agiye kureba ikintu kibujije inka kwinjirayo, asanga ni intumbi ya nyina igaramye mu rugo, arumirwa. Ahamagara Gipfamutima ati: "Ni koko ko wabuze umutima, ubona nyoko ngo apfe, ntunatabaze ngo bajye kumuhamba, cyangwa se ngo umukure mu rugo?" Nuko Gipfamutima rero ati: "Si wowe se wasize umbwiye ngo nze kumurasa?" Ati: "Nagize ngo araryamye, sinamenye yuko yapfuye." Bwenge atabaza baza kumufasha kumuhamba, mbese ngo umubyeyi we bamukure aho ngaho. Nuko rero abantu nyine ubwo baraza, baramufasha nyine, baramushyingura. Inka rero zihumuje, baha Bwenge amazi yo gukaraba, baramugaburira. Bwenge aza guhumurirwa n'amatezano, abaza ibyari byo. Gipfamutima ati: "Ni amaraso ya mama batekesheje." Bwenge yanga kurya. Nuko abana basigara aho bombi ari imfubyi. Urumva ababyeyi bombi bari bamaze gupfa. Gipfamutima rero agasigara mu rugo atetse bakarya, Bwenge nawe akajya kuragira inka. Gipfamutima rero atwikira inka mu rugo. Undi munsi rero Bwenge abwira Gipfamutima ati: "Ujye kuragira inka kandi utwike n'imbagara iri aho hanze zimaze iminsi zira, mbese aho yamaraga guhinga." Ubu ku bakiri bato, iyo uhinga hari ibyatsi ugenda ukunkumura bidakenewe, ibyo ngibyo rero barabitwika, ryavu rikazavamo ifumbire bazahingisha. Ubwo nibyo. Kandi mwumvishe ko batubwiye ko Bwenge yahuraga inka, agahinga umurima uri hafi aho. Ubwo rero niko yari amubwiye ati: "Uze izo mbagara ugende uzitwike." Nuko rero ubwo nyine yarambwiye yuko we ari busigare mu rugo, Gipfamutima akaba ari ujyana inka. Nuko Gipfamutima rero araboneza, agenda afite ifumba y'umuriro. Ageze aho Bwenge yahingaga aho, ahubaka urugo, arushyiramo za nka, maze arakongeza, atwika urugo, inka zihiramo, arangije arataha. Nuko ngo agere imuhira rero, Bwenge abaza mukuru we ati: "Watwitse bya byatsi?" Undi ati: "Natwitse ibyatsi, ariko n'inka zahiriyemo zose." Bwenge aramubwira ati: "Nta kizadukiza. Ubwa mbere nakubwiye ko urasa nyoko byo kumugabanyiriza amaraso, umurasa byo kumwica, none nkubwiye gutwika ibyatsi, watwitse inka. Nta bwenge bwawe koko." Gipfamutima rero ajya gusaba umugeni. Biratinda, Bwenge abwira Gipfamutima ati: "Ngiye gusaba umugeni." Gipfamutima ati: "Ntabwo wantanga kurongora kandi ari njyewe mukuru." Mu gitondo Gipfamutima azinduka ajya kurambagiza hafi y'iwabo. Ageze ababwira ko aje kubasaba umugeni, baramumwemerera. Naho ubwo yabasabaga ibihaza yari yabonye munsi y'urugo. Gipfamutima arataha. Ageze muhira abwira murumuna we ko yabonye umugeni kandi bamumwemereye. Bukeye rero bashaka inzoga bajya gusaba. Inzoga rero imaze zo kujya gusaba inzoga rero ngo zimare kuboneka, Gipfamutima ashyira mu nkangara, arikorera no kwa sebukwe ati: "Nje gusaba umugeni." Abandi bati: "Se ko twamukwemereye?" Gipfamutima ati: "Nta kindi mbasaba, ndasaba utuntu nabonye munsi y'urugo." Ngo byari ibihaza. Baragenda rero barabimuha, babimushyirira, barabica mbese nyine, babishyira mu nkangara. Maze kubishyira mu nkangara baramuha, ariko aragenda. Ageze muhira rero abishyira ku buriri. Burira rero, Bwenge acyura inka, abaza mukuru we ati: "Umugore wawe wamubonye?" Undi ati: "Uretse no kumubona ahubwo nanamuzanye, dore araryamye." Ati: "Kama umpe amata maze njye kumuzimanira." Bwenge rero akama, amuhereza amata. Gipfamutima rero akayakira, akagenda akajya kuyasuka mu nkangara yarimo bya bihaza yari yashyize ku buriri. Ubwo rero Gipfamutima ngo arimo aragaburira umugeni, ngo aramuha amata. Amata rero ashirira mu rutara. Bwenge rero akomeza gukama. Noneho rero niko mbese kugira inoza iyindi sens, aramubwira ati: "Mbe amata ndi kuguha, urimo urayazimanira umugeni cyangwa urimo uragenda ukayamena? Byaba umugeni unywa gutya ni bwoko ki?" Nuko rero Bwenge aragenda. Aho bigeze rero aza gukenga, ajya kureba aho uwo muntu utava mu nzu wageze mu buriri akaba ahanywera amata nk'uwicariye umwobo. Arumirwa. Ngo rero ngo ahageze asanga ni inkangara ihateretse yuzuyemo ibihaza, asanga kandi ya mata aho yagiye ameneka yose yose yabaye intuzi urushunze ahantu hose. Nuko rero ubundi Bwenge rero niko kubwira Gipfamutima ati: "Maze rero ujye kuragira inyana kandi uzubakira ikiraro." Aragenda rero, amaze kubaka ikiraro, yubaka n'ikigega, yahuka inyana, arazitemagura, ajugunya mu kigega, azirangirizamo. Ubundi cyari ikigega, ku bakiri bato niho babikaga imyaka. We ubwo yari azi ko agiye kuba niba yarabikoze mu rwego rwo kubika ahari imyaka, ntawamenya nyine. Ubwo niko ubwenge bwe bwamubwiraga. Nuko Bwenge na Gipfamutima rero baba hari abatindi. Urumva ko inka zose zari zimaze kubashiraho burundu. Bukeye rero Gipfamutima agira inama murumuna we ati: "Dore inka zidushizeho, none enda nkwereke, ngwino tugende ndakwereka aho tujya kunyaga inka." Baraboneza rero, baragenda. Bageze ku nyanja bakubita umuzi, inyanja yigabanyamo kabiri, abona inzira, bombi babona inzira, barambuka, inyanja irongera irasubirana. Baragenda rero, baza kugera ku rugo rw'umutunzi wari ufite inka nyinshi cyane. Basanga inka zifuha, inka barazibyutsa, bazikubita inkoni, barazishorera. Baragenda, bageze kuri ya nyanja bakubitamo umuzi, ibaha inzira, baratambuka, irongera iraterana. Bageze ku nkombe yo hakurya rero baricara. Gipfamutima abwira Bwenge ati: "Sha ubonye."